Padiri Karasi wategekaga seminari w'umusalesiani niwe washaka ko banyirukana ngo gasuzuguro nk'ako abantu basuzugura abazungu ngo sibyo. Narahingaga, naraharuraga. Urupfu rwa Fred rwarambabaje, ariko buriya jenoside yabaye mu Rwanda yambabaje kurushaho. Banyirukanye muri 50, icya gihembwe cya nyuma cya 58 gishira 59, hanyuma nza muri Saint-André 59. Padiri Karasi wategekaga seminari w'umusalesiani niwe washaka ko banyirukana ngo gasuzuguro nk'ako abantu basuzugura abazungu ngo sibyo. Hanyuma mu mwaka ushize avuga yuko ntashobora kuba umupadiri, ati genda, baranyirukana. Banyirukanye rero, hari undi mupadiri witwaga Padiri Albert wari uhari, niwe arambwira tuzajye muri Saint-André, hari baratangirayo college tuzajya kwigayo. Njya muri Saint-André nuko nagiye. Saint-André ho rwose ho kuko ibya politiki byari binatangiye, hari hamaze guca mu bice. Umupadiri witwa Navo yajyaga aza kuza akora jeunesse y'abaparimihutu ba Grendera Kangana, ariko hakabamo umupadiri witwaga Gofine wari prefet, we akaba yarakundaga yuzuraga na Navo. Noneho baza kumubwira ko Nyanza na za tract nkura iwacu nzizanye, kuko hari abantu bari barahunze ba Runari bari barahungiye muri Uganda, bakaza bakazigeza hari iwacu Gatsibo, tukazizana kuziha abantu. Ubu rero nawe niba nyiyenzagaho, hanyuma arananyirukana, ariko nyirukana tugenda nsanga n'iwacu barahunze. Ni hahandi n'ubundi niyatanyirukana sinajya kugaruka. Munize y'imyaka 2. Ubu ubibaze nk'uko bayibara none urangiza tronco. Ubundi bwo najyaga ngenda n'amaguru nkanyura muri iyi misozi ya za Gicaca na Gikomero, kuko hariho badato bacu bari batuye Ifumbwe hariya, hanyuma nkararayo bwacya nkambuka nkataha iwacu. Ariko icyo gihe bwo nagiye n'imodoka, hari ikamyonete y'umuntu witwa Karani irantwara ingezi Kiramuruzi. Ngezeyo nsanga iwacu baragiye, na Karani nyuma icyo gihe baramufunga. Nageze n'Ikiramuruzi ubwo mvuyeyo, abantu baho bose kuko bari bazi iwacu, ngo yataye wowe, bati wanyu barahunze. Nawe Ikiramuruzi aho ngaho ngeze, Karani atugejeje aho ngaho narabimenye, naraye Ikizigo mbona abo tujyana n'amaguru mu gitondo, turi mu nzira tugenda baramfata. Bamfatiye hariya haza Kizirakume, hariya hafi ya ntuza ya Karangazi, urareba Karangazi hariya. Ubwo kuko iwacu bari baragiye muri Uganda, niho narengeze. Barafata baranza n'abamfungira Ikibungo. Icyo gihe nari mfite nk'imyaka 17 nkanga, hagati ya 15 na 17. Umuntu twiganaga wari imbere yanjye muri Saint-André, abona bamuha akazi w'umuhutu w'irakuntuza, yitwaga Gahigi. Iwabo ni Kayonza hariya, niwe bari bagize prefet wa Kibungo. Arambati bafungiye iki? Ntabwo nkizi, nafungiye urwango, nta kindi nafungiye, kuko ntacyo nari nakoze. Impapuro aramfungura ndataha, njya muri Uganda. Ababyeyi nabasanze ntabwo ari kure, ni ku ruhande rwa frontiere iriya Kizinga, niho bari. Mpageze nibwo badutwaye Nyakivara. Impunzi z'Abanyarwanda icyo gihe baraduhimaga, ariko batumye dukora ngira ngo, kuko aya mahema ntabwo bayaduhaga. Mwarazaga mu kwishingiro utwatsi mukajyamo mukabamo, hanyuma bakabagaburira amezi 3 bakabihorera. Inyuma rero icyo gihe kuko amezi 3 nubwo baba bahinze ntiwawejeje,
twarahashye. Akazi ka mbere kadafata umushahara ariko gafite ibyo kurya, nagiye guhaha ibyo kurya mu ntuza mu Banyankore, ibitoki n'ibindi n'ibishyimbo. Waragendaga ugahinga mu rutoki rwabo cyangwa bakaguha umusiri ugahinga, nimugoroba bakaguha igitoki ugataha, cyangwa ibishyimbo baterwaga n'ibyo waje ushaka. Icyo bita umusiri ni baguhaga ahantu uri buhinge kuhangana, warangiza bakaguha. Kujya muri Uganda kuko twari tugiye mu kindi gihugu turi n'impunzi, nicaye imyaka 5 yose ntiga. Nyuma ndetse mu kigihe muri mpunzi aho ngaho nibwo twiyoruganije dushaka kugira ngo nibura twigishe abana batoya tubahe ibyangombwa bijye gusoma n'ikindi. Ariko nko mu mwaka tumaze nk'imyaka 3 nk'aho ngaho nibwo twatangiye kubwira tutari ko tukwiye kubikora. Ubwo rero tubikora nibwo nabonye ishuri ry'ubwarimu hitwa Ibanda, njya kwigayo. Mu biruhuko nkajya gukora ku muhanda, ngakora nkishyura minerivare. Narahingaga, naraharuraga, nateraga ibitiyo nkaharura, nkagira ibikorwa byose byo gupakira tracteur, gupakira noza kamyo n'intuza n'ibitiyo, no kugenda ukaharura mu muhanda, guhinga mu muhanda. Nizeye imyaka 2, nza mfite diplome y'ubwarimu, noneho kwigisha mu mpunzi handi nigishaga, tugira ngo dufashe abana b'impunzi nyine batera imbere, kuko niyo bari bagitangira kwiga, tubigisha bandikira ku bibero no ku bindi, nta bikoresho dufite. Ubwo ngubwo kuko nari navuye muri ryo ry'ubwarimu, nkomeza gusoma ibitabo, ntabwo ryatangaga diplome yo kujya muri university. Noneho mbyigira ubwanjye, njya kwicara nka kandida libre kugira ngo ntsindire university. Ndabitsinda, njya muri university. Nagiye mu ishuri ry'ubwarimu ya Universitaire Institut Universitaire y'ubwarimu ya Cyambogo. Hanyuma nyirangije nibwo nabonye buruse yo kujya hanze, kujya kwiga mu Bufaransa. Ni mu mujyi wa Clermont-Ferrand. Nagumye mbona lisansi yabo y'Ubufaransa, kuko nagombye kugaruka mu mwaka umwe mbona lisansi. Ndangije maîtrise, hanyuma na doctorat naho niho nakoreye. Nigaga nk'umugande, kuko no kugira ngo impunzi ntabwo bayiha pasiporo, nakoreshaga pasiporo ya Uganda. Ntibyibagirana, ntabwo napfa kwica n'ikintu nk'iki. Icyo gitekerezo nta gihe kitangiyemo guhera mpunzi, numvaga ngomba kuzataha. Umunsi wa mbere rwose navuye hariya Kibungo, nsanga ababyeyi banjye muri Uganda. Icyo gitekerezo nari ngifite ko ngomba kuzataha. Ni akarengane kanjyanye muri politiki.
mva mu Rwanda numvaga nararenganye kandi nagombaga kuzarwanya ku karengane. Nko mu Bufaransa muri icyo gihe habaga hari muvuma y'abanyeshuri iyo bita FENF, Fédération des étudiants de l'Afrique noire en France. Nabaye no muri Parti communiste y'Abafaransa, namazemo imyaka guhera muri 80 kugeza muri 86, imyaka 6. Iyo FENF nayimazemo imyaka 10 nabaye na membre wa ANC, inama zaho najyagayo ya ba Mandela. Dutangira rano muri 79, bo bayitangiye ndi mu Bufaransa, hanyuma nje bari abazenu nje nyinjiramo muri Nairobi, nyurayo nyinjiramo rano ubwo ngubwo ndari mu wa mbere baye, ariko bayitangiye kuko se nari mpari nje mu kiruhuko ninjiramo muri rano. Noneho ubwo ntayitangira, noneho nubwo nakoraga muri zo zindi, ariko dutangira noneho n'ibibazo, kwiga ibibazo by'Abanyarwanda nyine ubwo ngubwo. Rano niyo yaje guhinduka RPF. Imirimo ya politike na ubwo nyinjiyemo byaranashimishije nyine gutangira kumva mbaye nyoboye akatipu kavuguraga rano ngo kugira ngo dukreye RPF, nijye wakayoboye. Byarashimishaga nyine gutangira icyo kintu. Noneho mba secrétaire général wa RPF icyo gihe biranshimisha kuko numvaga ntangiye nubaka ikintu, ngenda nubaka. Iteka nshimishwa no kugenda nubaka ibintu bishya bigenda bitangira. Iyi nzu twicayemo nayigezemo mu gihe 600 bazaga. Nari kuri etage ya 5 hari tuza nyine, urumva ko twari twaje tugira ngo tukireho. Ubwo nahagumye nigiye mu n'abanzanye n'abanyapolitiki bose, ariko inge njya kuhaguma, abandi baragenda bakajya bagenda bagaruka. Twari tuzi ko dushyiraho guverinoma ihuriyeho na byarusha n'inteko ibyarusha, ariko Habyarimana agenda byangira ko tuguma aho ngaho na 600 tuguma. Njye nagumanye nayo na jenoside yatangiye ndaha ngaha. Nagiye twimuye abantu, tugenda twimura abantu tubajyana ibyumba, nibwo nahavuye nko ku itariki hagati y'itariki ya 20-21 jenoside yarabaye z'ukwa 4. Iyo wiyemeje kujya ku rugamba nk'urwo, iyo utiyemeje kuzatsinda ucika intege. Mu bitekerezo uravuga ko igihe icyo ari cyo cyose kuko dufite ukuri kuzatsinda, yaba azankurikiraho bazatsinda. Icyiza ni uko ngiye gusiga icyo gitekerezo kikinjira mu rubyiruko, wenda urubyiruko rukazabiha abandi, ariko iherezo bizatsinda. Ahantu twagize ingorane ni igihe tugitera, umuyobozi w'ingabo kandi ariwe wari chairman Fred Rwigema arapfa. Apfuye abandi bariho ntibamenya kwireorganiza neza ngo bagire, bidukubita hasi. Ariko rero muri icyo gihe wumvaga tutacika intege, ahubwo mu byo hari nk'abari ku rugamba, abandi bari imbere bacikaga intege, ariko wowe wumvaga uvuga ko intambara ikomeje tuzayirwana. Tugira n'Imana uwo mwanya tubona Kagame yaraje avuye muri Amerika, arongera ayifata buhoro, yashyira abasirikare hamwe, ibintu abishyira ku murongo, yongera gushyiramo disipline y'abasirikare, ahindura strategie yo kurwana na tactique,
noneho twongera tubyubaka. Ubumwe igisirikare kimaze kubaka neza, noneho twubaka ubumwe bwa RPF n'igisirikare cya RPF bikorera hamwe. Urumva intambara irakomeza. Nari Kampala kuko iki gihe nari wasigaye inyuma twakira abantu bagenda, tubashakira imodoka zigenda zibatwara, dushaka ibyo kurya byo kubohereza n'ibindi, mbese inyuma kuorganiza umuryango inyuma, abavuye za Kongo baza ba RPF bakanyura aho ngaho, abavuye Tanzania, abavuye i Burundi cyangwa abavuye mu Rwanda banyuze i Burundi bakanyura Tanzania bakaza tukabakira. Hanyuma yaho ariko nagiye kuko nagomba kuorganiza centre i Buruseli, kuko urumva amakuru yose bazaga kuyaka i Kampala kandi tudahari, hose iri nko kwihisha. Noneho tujya kubaka centre i Buruseli, njya kubaka centre i Buruseli, ni nabwo amakuru asohotse ko Fred na Bayingana bapfuye, bari bivuga ku maradiyo i Buruseli. Ariko nari naragiyeyo kubaka iyo centre kugira ngo noneho abantu bose bo hanze bajye amakuru yose bayashaka muri centre yacu i Buruseli. Nubwo itegeko nshinga narikoze rirangira n'abaturage bagira nyine biragaragara. Ibyo byaranshimishije kuko ari umurimo ukora, ukajya hariya ukarangira abantu bakabona n'igikorwa. Icyifuzo mfite, natangiye ibya struggle kera ndi muto kugeza n'ubu. Icyifuzo mfite mu buzima ni uko u Rwanda rwacu rwazagera ku byo twifuza ko rugeraho. Nifuza yuko umunyarwanda aho yaba ari yaba afite agaciro kangana n'umunyamerika, n'umwongereza, n'umufaransa. Gutaha ntabwo byashimishije nk'uko byajyaga kunshimisha, kuko twatashye igihugu harabaye jenoside, ari ingorane. Gutaha ntibyashimishije nk'ubwo byajyaga gushimisha. Urupfu rwa Fred rwarambabaje, ariko buriya jenoside yabaye mu Rwanda yambabaje kurushaho. Kumva uje kugira ngo urwanye akarengane, noneho akarengane bagakubye inshuro 1000 kandi ariko kakuzanye kugira ngo karwanye. Papa we yapfuye ndi mu Bufaransa muri 1982. Umukecuru we ushaje ejo bundi ahangaha, ndi nahangaha, yashaje afite imyaka ishobora hagati ya 47 n'ijana. Mu rugo n'abahungu rurahari, bamwe bararongowe n'abandi. Buri gihe mba mfite abandi barabageze kuri 20 n'abandi, hagati ya 30 na 20 n'abandi. Urumva rero ukunda umuryango. Ndi muri Uganda hari umugore tutafite, ariko ngiye i Burayi kubera ko abantu batabana turatana. Umugore yitwaga Stella, aracyariho. Ndi mu Bufaransa hari Umufaransa-kazi twabanaga yitwaga Daniel Ge. Noneho ariko kubona agomba kuza nkajya mu struggle n'ibindi, ndamwereka ibintu tugiye kujyamo bishobora kumara n'imyaka myinshi, ko bitamugira rwose ko tuzakomeza tukamushuti ko akishakira n'umugabo yarongowe n'Umunyarusiya. Urumva rero ko nagiye mbagirana. Umwana ngira n'umwe muri wa Uganda. Abandi rero nabo ngo bariko bose n'abana banje bakunda kurusha wenda n'ubu. Umurage wifuza gusigira abato, cyambere gukunda igihugu cyawe, icya kabiri ugakunda Abanyarwanda. Gukunda igihugu burya no gukunda Abanyarwanda, ijyaga tumva wifuza ko
igihugu cyawe wagikorera aho uri hose ku imbaraga zawe zingana, kandi buri wese akaba yabikora ari uwuhinga, akaba azi ko agomba guhinga, agahinga neza akurikije amabwiriza ya leta, agaburira urugo rwe, hanyuma abone ibyo atwara ku isoko. Uburyo ni ugukunda igihugu.